Alright, bimeze gute? Biraza kugenda gute? Ya nanone ni urukuruzi magnet ni rwogera. Okay, menya ubwenge, ya ujye umenya ubwenge, ya menya ubwenge. Bimeze gute? Ah, ya okay, ya right, imeze bite? Menya ubwenge, menya ubwenge, icara ushishoze, tuzi tuzi utenge. Iya cya mbere ni ukwishyura kugira ngo ukomeze na episode zikurikiraho. Ndetse twari dusize Merkibe afashe Ayisu, amufatiye iwe, yaranje kumufasha, yaraje gufasha uyu Nihati, ndetse Merkibe arabafasha. Biraza kugenda gute kuko tugakomeje? Ndetse utarishyura we kuboroka ibere, ndumva akibyumva ntabwo byabize naho tugasoreje. Umugabo yaraje gucana hano, ashyira muri oven, shyiramo gutya. Baharat da koyalım. Shyiramo ibirungo, ibindi biri he? Jya gushaka ibirungo gutya, shyira gutya. Ah, yataye umutwe. Garuka hano ngo urebe. Ah, fata uturungo utwo ari two twose, fata gutya. Ah, turareba. E bu iyi. Kugira gutya ibishiro birashirira, birafata. Şimdi. Birahiye mana nyagasani, ibintu bitangiye kumeneka. Beni Osman'dan ya. Ah, Osman! Osman! Ajya kwitabaza Osman. Ay, bu ne hali böyle? Ni ikihe kibazo Nihat? Hay Allah. Reba ukuntu umeze. Malzemeleri karıştırma. Mvanze ibintu byinshi. Sonra Inyama imbere, shyiramo ibitunguru, ibitunguru, inyama. Mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kuki uri guteka? Amerika yagiye. Ben ona sürpriz Yari afite akazi. yapıyordum ama her şeyi karıştı. Ndamutekera, ndi kumukorera surprise. Anlar diye gidip ondan Nari ngiye kubaza Osman kugira ngo amfashe. Ben sana yardım et. Ntugire ikibazo. Yok yok, gerek yok. Ndaje ngufashe. Akubita agatwenge umugore uri hano. Dur dur, ben Ha. yardım ederim Allah aşkına. Yok yok, gerek yok. Reka nze ngufashe. Akubitwa n'agatwenge. Açtın hanım. Ahise uninjira indani. Denize gel. Merikibe gusa namusanga hano. Ben- Ntabwo bakeneye kumfasha Merikibe. Yaparım. Wowe uraza kumbwira uburyo uteka, ndaza kubireba. Mevku Bey'e de bu yakışır zaten. Merikibe agira umwanda, ibi rwose biramukwiriye cyane. Benim mevkibem çok... Aiki Ayisuni, urabizi Merikibe ni umunyesuku cyane. Ben de Aramutse abonye ibi ngibi yarwara hatata. Ya bunun içinde Nihati wakoze ibikirebe ukuntu biri gushya. yapış yapış Allah aşkına. Byafashe buri hamwe hose. Ne yaptınız? Ne var bunun içinde? Niba ibyo wakoze byose hamwe. Yok mu? Heh, Nta n'isuyime mufite. Leş gibi. Yaye irasa nabi ngiyi, kigira akanyamwuga kanyesuku. Nihat Bey, bunu burada ya Nihat. böyle ne yapmışsınız? Hano biri gushya, wakoze ibiki koko? Uyu yitegereje neza, ni iby'ingurube yatetse, watekeye ingurube ariko. Böyle o. Yaraguteka za kaserori. Ah, Nihat Bey, ne Nihat. yapıyor musunuz? Uzi ibyo tugiye gukora? Dukora ibiki? Bunların hepsini falan dök. Byose tugiye kubijugunya, dutangire bundi bushya uko bimeze. Güzel dediniz. Sawa sawa, reka tubishugunye dutangire bundi bushya. Kumbe Merikibe agera mu gace. Mevki Bey. Uteka ibiryo biryoshye ariko. Yani vallahi böyle. Ariko nawe ibiryo byanjye biryoshye ntabwo wabigereranya n'ibya Merikibe. Kumbe akira abona Merikibe yituye mu rugo. Bimeze biturutse kugenda gute? Ndabafashe. Var. Urakora iki hano wakagore we kagenda nagakunda za turmeric? Kocan yardım istiyordu, ben Umugabo wansabye ubufasha, ndaza ndamufasha, ariko bemeze ibyo nakora nibi muri uyu mwanda wawe uyafati intebe ndagusekura. Kumbe reka ibyo uri gukora ibiki? Çeviririm ben. İnşallah seni Ndaje muhonde. Sunuz ya. Guma muri uwo mwanda wawe. Kubita umuginga, reka mufate Nihate, reka njye gukubita umuginga. Neden? Umugore wanjye. Çizgini bozuyorsun ama. Ese kuki uri kwangiza icyubahiro cyawe kandi uri umugore wubashywe? Ibi byose ndaza kubitsiba wa mugabo wanjye. Ndaje nkugarukire, ndaje, reka ndangizanye na Ayisuni. Ayisuni, ndaje. Mereka bacaho. Yani bir dakika, bir dakika. Böyle bir anda telefonu We yahise agukupa mana nyagasani, ubwo se yagukubye gutya? Ayıp be kardeşim. Ibyo bintu rwose biteye n'isoni. Sinirlendi. Ayahani, ntubigire ibintu birebire, yari arakaye kandi kinini boss. Şirket batacak değil herhalde. Kandi hariya kuri agency ntabwo ari njye mukozi ushobora kubatera igihombo, bazashaka n'undi. Ha, bu Can Bey konusu da kapan. Reka izo topic za Jane tuzirangize ahubwo, sibyo? Yani kendisi aşırı yakışıklı Yego, ni umusore mwiza, ni mwiza, ariko se olabilir, tamam. Yani de. Hari undi musore uzabona ubwiza bwawe nawe akaza, hari undi uzabona. Nerede? E sen beni mahvettin şimdi. Wangiza ubuzima bwanjye. Ayhan. Mabuku. Keşke bundan bir tane daha olsa. Ndibaza niba hari undi umeze nkawe. Gazoz içelim mi? Eski günlerde. Twinywere soda nk'iminsi ya kera uko twabikoraga. Oya. Yizane tuyinywe nyine. Şey Ese urumva nayisubiza? Gateye nabi, gateye nk'akadipe. Özlemişim be bakkalı. Ikintu utari uzi, istoba nayo nyikumbe cyane. Benim hayatım bu. Ubu ni bwo buzima bwanjye, ndarahira. Yerleştir. Meyveleri falan. Shyiraho ikinyamakuru mbisoma ninywera jus. Böyle mutluyum. Mba nishimiye n'iyo si yanjye, ibi nibyo nishimira cyane. Renkli renkli hayatlar mı? Ubuzima bwa buriya buzima bundi bwo kwambara by'amabara, bwo kwa advertising. Dünyalar mı? Buriya ni ibintu birenze, buriya bikorwa nari nagiyemo, nari nanarengeye. Bu hareketli hayatlar Buriya ni ubuzima buhenze cyane, ntabwo bumbereye. fazla geldi. Gelmese ben niye bakkala geldim? Bwari ubuzima butakwiye. Ay. Reka ngaruke muri store yanjye ariyo nitaho. Yavuye ku kazi, yemeje ko agomba kudasubira ku kazi. Biraza kugenda gute? Tabii ki takılıyorum. Yani Uzafungura utuyoga udufanta twasohotse. Evimiz de yok sonuçta. Ter Kera twinywere. Kigira gutya, kumbe Jeanne yaraje arayinywa. Bimeze bite? Iraryoshye iyi soda ba. Maboko. Ya ben kış- Ah, n'ubundi nari ndi kugenda, mfite byinshi byo kwitaho. Çok yakışıklı. Mbega umusore mwiza! Yakışıklı. Ah, nako dufite inshuti nziza, ntabwo ari umusore mwiza nari mvuze. Ubuse ndi kuvuga ibiki? Gacaho gatyo ni ka maboko. Hadi gidelim. Al Ngwino. yolda içersin. Ngwino tugende tunywa na soda. Ofise. Tujye heza, tujye kuri ofisi. Ben gelmiyorum. Ntabwo ndi buze. Ntabwo uri buze. Dergi okuyacağım. Nutagenda nanjye ntabwo ndi bugende, ndaba nisomera ikinyamakuru hano. Ni n'ibinyamakuru ndabona ari byiza. Bakkal burası zaten, her şey var, gazoz. Hano hari iduka, bafite kila kitu, ibinyobwa. Ben okurum bunların hepsini, sorun değil. Ibintu nywa nanywa byose birahari. Ibintu yanywa byose birahari. Biraza kugenda gute? Sasa uyu musore yaravuze ati: "Nutagenda nanjye sindava hano, ndahaguma." Agakobwa kagenda kamwenyura mo indani. Umusore yitegereje indani gutya, gasa kikoreshwa mu kazi muri karikirete. Vallahi billahi karıcığım, bak benim niyetim çok Umugore wanjye rwose, nanjye nawe mfite utuntu dushya. yapayım istedim. Nari nshaka kugira ngo nkore surprise, surprise. Da pat diye içeriye girdi. Nuko rero Aysun aba yinjiye mu nzu gutya, baramfashe mbura uburyo namusohora. Yani Nanjye byantunguye cyane. tik güzel. Nashatse kugutekera ibiryo byiza biryoshye bya romantique. Umugore aramureba gutya. Sen demedin mi? Kandi ikindi, Sonra sana- si wari wavuze ngo ntabwo uzongera kuntekera? Si byo wavuze? Ye. Nagombaga kwitekera, ntabwo nabivuze ariko. Zaten ta o zerdeçallı yoğurttan beri bozuyorum sana. Buriya ngiye maze kurambirwa uburyo wirirwa urata uriya mugore, ibintu yakubwiye ngo amata, turmeric, ibiryo nk'ibyo, maze kukurambirwa. Ne savunuyorsun bana, neyi? Buri gihe uhora urengera Ayisuni imbere yanjye, umbwira ngo ni muto, dore ukuntu ateye. Ni ikihe kibazo cyanjye? Yo. Ben seni Oya. her halinle seviyorum. Mukunda mu buryo bwose umeze. Her halinle güzelsin. Uri mwiza rwose muri condition izo arizo zose. Kilim onu. Nabivuze ku bw'ubuzima bwacu, reba. Şşt. Mevki be. Merkibi. Hadi barışalım. Waretse tukiyunga? Wapi, barakubeshye inshi. Valla bak, söz, ne istersen yapacağım. Ndagusezerana, ndakora buri kimwe cyose ushaka. Mabuka barinjiye gutya. Niye oradan geliyorsun? Gusa wa mukobwa we, reba ukuntu uba uri guca icyanzu. Icyanzu ni umuhanda rusange. Bahçe seviyorum ben. Ah, icyanzu niyo nkunda, buriya nkunda na kariya gacaca kanjye. Ne zamandır baş başa vakit geçirdik. Gusa haciye igihe kirekire tuticarana ngo tuganire. Heh, iyi yaptın. Tamam. Ayhan, sen şimdi Mevki teyzenle güzel. Amara umwanya muremure uri kuganira na aunty wawe Merkibi, sibyo? Sanem'in yanına Ngiye kuri store, ngiye kureba Sanemu. Nihat amca. Ntujyeyo Nihat. Gitme, çünkü benim size bir haberim var. Mfite amakuru ashyushye nakuzaniye, ashyushye yandi ari gutabura. Müjdemi istemek, müjdemi istedim. Mfite amakuru ashyushye cyane. Narebye kuri interineti, Zayıflamaya, hari ibintu navumbuye byo kuba mwabura ibiro. zayıflamaya çok iyi geliyormuş. Ve acayip Byo kubyina, kubyina nabonye bitwika za calories, nibyo Merkibi arabyumva. Sen yapacağım dedin, değil mi? Wambwiye ngo uraza gukora buri kimwe cyose nshaka. Yego, twitegure rero. Hazırlan. Tujye gucinya umudiho, tugende. Göbek atıyoruz. Turabyina tu tugende. yiyoruz. Twese. Atıyoruz hep beraber. Twese turabyinira hamwe, n'umugabo nawe agiye kuza abyine. Ah, tutinze tugura kuri Sanemu, ndetse umusore nawe yihambira avuga ngo ntabwo ndi buve hano utahavuye nawe. Biraza kugenda gute? Uwo mwumva ni inzobere ndetse n'urukuruzi ni Magnete rwogera, bakunda cyane. Umusore yagumye hano, yewe yewe, ntabwo ndahava. Ndetse ni Jeanne iremera ati asiga agency zana. Umukobwa akora isuku kuri ka store bise Raylash Store. Ne getirdin? Dore utwo nakuzaniye sasa, kadipe azana. Bunları ha, Dore utuntu naguteguriye ni twiza cyane. Daha da büyüyecek koca. Tuma ubyibuha, ukazana n'uza n'ibondo rinini. Seni yiyeceğim ben, seni yiyeceğim. Ben nzakurya wa karozikazi. Gönül. Gaco sasa n'uriyungana n'agafuka miliyati. Ariko buriya urabizi. Gerçekten çok iyi. Biraryoshye sanem. Var ya cadı cadı. Karagenda karamutaranga kariya kagore. Anmayın. Nimubyizere, ndabingiza, nimubizere, ndakumva deri. Ne toplantısı? Ni iyihe nama? Ha ben tabii yine unutmuşum onu. Ah, nari nabyongeye kubyibagirwa nanone. Yatuye ka telefone, deri amuhamagara ngo aze mu nama. Bir işim çıktı. Senin şu Mfite bizinesi nkeya sanim. de onu sunmaya gideceğim. Gusa se waretse rwose ngiye gushinga umushinga, ngiye kugaragaza wa mushinga w'inkoko wari watanze, ya kampeni ya ide wari watanze. Kaçta? Kujya kwitanga aka kanya. Hemen kapatıyorum. Hemen. Nabivuyemo ariko ngiwe. İyi tamam ben akşam eve gelirim orada görüşürüz. Ndaza kugaruka hano ku mugoroba. Can Bey. Uragaruka mu rugo ku mugoroba? Eve gideceğim. Ngaramusa ngo ari buze kuza kumureba iwabo, ajya gutanga urugamba tayari. Ya bu nasıl bir kulak ama bu nasıl bir kulak? Gusa aya matwi yose, mana nyagasani! Aba ngaba nabo ngo bagiye gucinya umuziki ushoboye kugabanya Sonra şunu umubyibuho. burada. Buldum buldum. Aerobike niyo bagiye gukora, ariko mu gihugu cyabo. Aferin. Dore nazanye na kasete. Hazırız. Bilmem. Turiteguye, turiteguye. Mevki Bey ya. Mevki Bey. Benim bin bir yolu varken. Hari ibintu byinshi bisaga 1000, reka tubihindure, ibyo kubyina tubireke, sibyo? Kuki mwahisemo ibyo kubyina, ibintu bisaga 1000? Ben seçiyorum. Ndibaza impamvu. İstersem yapacaksın Nihat. Urakora ibyo kubyina nibyo nshaka, sibyo? Birabirangiye. Bas çocuk. Shyiramo umuziki tayari. Abo batangira kubyina yebana Berkibe, Mabuku, Nihati. Okay, alright, inzobere, reka mbereke izindi noneho. Inzobere kadiho, dore nizo inzobere kadiho, bajya ku muziki tayari, utishyura nk'uburokera. Nihat. Ikindi, urangiza kwishyura uhita umbwira ngo uhita unyandikira kuri WhatsApp, nkahita nkwereka uburyo tubigenza, nkahita nkukubita filime y'ubwenge WhatsApp byihuse cyane abandi bakiri aho. Iyo urangije kwishyura uhita unyandikira kuri WhatsApp ziriho kuri filime. Uramubona Mabuko, urajya he? Ariko ubundi Mabuko, garuka. Mabuko arashaka kubacika ngo ajye kureba Sanemu. Ngwino tubyine me Merikibe Nihati abyina umudiho. Famille ni famille, nzobere kadiho Mabuku ne famille ni kadiho. Reba urwego rwa Mabuku, ntabwo mubonye? Reba umwana w'umukobwa ukuntu yashize. Yewe yewe Mabuku, abakobwa muragwira. Günümüzden beri böyle oynamamıştık. Çok Ndumva ibi bintu rwose ntabwo tugiye tubikora na mbere, no mu bukwe bwacu ntabwo tugiye tubikora. Ndumva ntunguye, uzi ko ntangiye kubura ibiro gitangira kwibeshya. Bırakmışsınız Wumva yazanye ubugambano ni kadiho kadipe nawe yaje. Ya. Angana n'agafuka akagiga ni gato ni miliyari azana amagambo, icyo muzi ni uko avugagura cyane. Rwata rwata famira, ibindi muzabimbaza nyuma. Umugabo araha akubita mu ruhara, barya umuziki iye. Ndabakunda cyane, buriya niyo mpamvu bazana ibintu by'ubwenge. Uzi ko mbyinnye ikintu cyari kinzajya kugira ngo mbabwire nkabyibagirwa? Ibyo ntubizane, reka turye umuziki. Yewana Mabuku Nihati. Ndakabatwereka, mubanze murya umuziki, ariko mubanze murebe urwongo rw'umukobwa hano. Umukobwa uburyo ateye, murebe ukuntu umukobwa ateye rududu. Reba urwongo, urwongo. Hadi CC söyler misin? Yatinze tuvuye ngaha tugera kuri Njiji. Njiji, tubwire, tubwire, Sanimu bimeze bite? Sanimu byagenze gute? Ben bir şey bilmiyorum ki ne söyleyeyim. Ni gute nabimenya? Bamwatatse abakozi hano muri agency bose bashaka kugira ngo bagire icyo bamenya kuri Sanimu, kubera icyo atari bugaruke. Yatinze gutya, Emile nawe nibwo akinjira muri agency, biraza kugenda gute? Aslında Sanem'in nişanlısı. Ni Sanimu fiancé we ntabwo abishaka. İstememiş olabilir. İşte çalışma. Fiancé we ntabwo ashaka gukora muri iyi agency. Yatinze gutya rwaje. Ne oluyor burada? Ni iki kijya mbere hano? Geldiniz Emre Bey. Emile, urakaza neza. Abi. Sawa sawa. Can Bey Muvandimwe yanjye. ekiple toplantıya Jane na Dere bagiye mu nama, ndabyumva. Biz. Sen bir gör. Gris, nubona Sanimu mwohereza muri ofisi yanjye. Sanem yok. Sanimu ntabwo ari hano. İstifa etti. Sanimu yavuye ku kazi kubera iyihe mpamvu? Anlamadık ama sanırım nişan... Kumvisha hano ngo fiancé we ntabwo yifuza ko yakora. Emir aratungurwa, yari yabwiye umukobwa ngo agume iminsi mike hano muri agency, none umukobwa yavuye ku kazi. Nişanlısı istemek. Nibyo, ni fiancé we koko, yumvisha. Sanem neredesin? Sane muri hehe koko? Soru sormayın. Nimumbaze ibibazo byinshi, nimumbaze ibibazo byinshi, nimumbaze byinshi, ntabyo nzi. Urabizi, turabizi, tubwire niwe muntu we muraziranye hano, murakundana. Kagirisa kagira ngo kamenye gafite benshi bashatse kugira ngo bagire byinshi bamenya. Tujya tuvuga kuri Emile. Emile yaje kubona na Sanemu. Aza kugenda gute? Emre Bey, Emile, rahat edemediniz. İsterseniz başka bir yere gidelim. niba hano utameze neza twajya ahandi, icyo ntabwo ari cyo kibazo. Sanem Sanemu, niye istifa ettin? Kuki wavuye ku kazi? Kubera iki? Iyo utegereza. Size ele vermeyeceğim. Ntugire ikibazo, ntabwo ndi bukutarange. Ama başaramadım. Navuganye, nagerageje kuvugana na Jeanne, gusa ntabwo byaciyemo. Ben daha fazla Aracamatiriza cyane. istemem bu şekilde. Nasıl? Gusa ntabwo nakomeza. Ni gute ari kuguhakitiriza? Ya bilmiyorum. Yagucetse, ntabwo mbizi, gusa ndabikeka. La geldi. Ari kuza cyane kuri store, Neden istifa ettin dedi. akambaza impamvu ndavuye ku kazi. Bir daha geleceğim falan dedi. Ne olur söyleyin gelmesin bir daha. Yambwiye ngo azajya agaruka inshuro zigaruka cyane, impamvu ntaramubwira ko rwose ngo paka nzamubwira impamvu navuye ku kazi. Anladım. Tamam. Ndabyumva. Tamam. Ahubwo uza kumubwira ntaze kugaruka, ndaza kumubwira, ntabwo ari buze kugaruka, ndaza kumuvugisha. Sanemu Gerçekten kandi ikindi, Sanemu, wihangane. başına bunca dert açtın. Nagushyize muri ibibazo byose. Edebilirsen. Abiniz ve siz Niba nakikosora, oya, hayatımdan çıkıp we n'umuvandimwe wawe musohoke mu buzima bwanjye. telafi etmiş olursunuz. Niko kwikosora, nta kundi. Aramayın. Ntuzongere kumpamagara, ndetse na Jeanne ntazongere kumpamagara. Ndakwinginze Mire, sibyo? Mubikore muve mu buzima bwanjye, niko kwikosora. Reka ngende, ariko ikintu kimwe Mire, Benim gerçekten aklım almıyor. Ubwonko bwanjye ntabwo burabyiyumvisha, kubera iki wagambaniye umuvandimwe wawe kuri ibi? Gidiyorum. Ndibaza impamvu kuri ibi. Aslında Nyine yıllar öncesine dayanan ni ibintu bya kera, ni business za kera. benim isteyip de elde edemedim. Hari ibintu nifuje, gusa ntabwo nigeze mbigeraho. Canım kocam Hari amahirwe yaguye mu biganza bya Jeanne, hep onu daha çok sevdim. biciye n'uburyo papa yagendaga amukunda cyane kundusha. Neyse anlayacağınız bir kere Nuko bimeze, ni inkuru ndende. geliyormuş. Navuganye na papa, Gideceğim. ambwira ko ari buze. Söyledi. Ari kuza, papa yambwiye ko ari kuza, gusa Jeanne nawe yavuze ko agiye kugenda. Ben de bu s***de birazcık düşünüp Nzabitekerezaho umwanya. istifa ederim. Nanjye ngomba kuzava muri kampani. Bey gidecek mi emin misiniz? Ese na Jeanne azagenda? Basi urabizi neza ko Jeanne, so naramuka ageze hano Jeanne azagenda. Burada kalması için bir sebep yok ki. Nta mpamvu yo kuguma hano afite. Yabani bir adam. Ntabwo yaguma hano, uriya ni umugabo wo mu gasozi. Herkes onun yanında ister. Ibintu byose biba uko abishaka, gusa buri wese aba yifuza ko yaba iruhande rwe, gusa nta muntu we ajya ashaka. Herkesten sıkılır. Hari igihe arambirwa abantu na buri kimwe cyose, Bir gün bikaba ngombwa akagenda. Igitondo kimwe uzabibona gitmiş. yagiye, gusa umwe uzabibona mu gitondo kimwe. Tekrar özür dilerim. Wihangane nanone. Belki Gusa n'umusore nawe afite gahunda yo kugira ngo ave muri agency ya se. Ndazi kugenda gute, ndetse abo uwo mwumva ni rwogera. Noneho ibintu mwamwigira ndi uw'ingenzi wishyura we, tuba inshuti, tuba turi abantu dukundana cyane. Sanemusi. Aile mi gitsek ya? Twajya ku kirwa hahandi mwihangane, twajya ku mwaro, Yarız. duhamagare muzo na buri wese, tuganire ubuntu bw'ubugoryi, twishime, sibyo? Sahilden geldim zaten. Navuyeyo, ndumva ameze neza kandi. Ya ben sana yaşam koçluğu yapayım diyeceğim. Ariko ndumva nawe wakaba trainer wawe ku giti cyawe. Da beni aşar. Ariko experience umaze kubona zirandenze. Döneceğim ben merak etme. Ndaza kumererwa neza, ntugire ikibazo mabuko. Döneceğim her şey geride kalacak. Ngiye gusubira mu buzima bwanjye bwa kera. Emre Bey'e de söyledim Can Bey benden uzak Nabwiye Mire kugira ngo basi Jeanne atazongera kugaruka, aze agende ajye kure yanjye. dursun diye. Niko nabwiye Mire. Taktı ha sana. Ariko nabonye Jeanne akwishimira cyane, aragukunda. Ayhan Ayani, bence onun Mabuku. olduğumu anladı. Namenye ko uriya musore yavumbuye ko mukunda. Kedinin fareyle oynadığı Ariko unyinisha imikino nk'iy'ipusi ikinisha imbeba. gibi oynuyor benimle. Anladı mı diyorsun? Ya anlamadım. Yabimenye. Bu kadar zor. Yaba atabimenye ntabwo yakaba ari kumara umwanya muremure ariko mbaza koko icyo nifuje kumubwira wa munsi. Ne söyleyecektin ne söyleyecektin diye. Yaba atabimenye ntabwo ari byo. Erkeklerden olmasın. Hani Uriya musore ashobora kuba ari muri ba basore bakunda abakobwa, bakajya bifuza yuko, ariko abakobwa benshi bagenda bababwira ko bakunda, sen böyle aşkını itiraf edeceksin falan. O da haneye yaz. Ariko yamara kubona ko mukunda akagenda akandika ku ilisite yashyizeho abakobwa, agahita ajya ku bandi bakobwa. Afite abakobwa benshi ashobora kujya agakunda. Byarangiye, ndabizi. Aynen. Bitti karşım. Byarangiye mukobwa we, tuza. Bomba akiri hano, Jeanne aragaruka. Umusore yakunze, ntabwo ari uko bimeze. Dore Jeanne, ndatinda gutya, Jeanne araza. Umukobwa aritsimba. Ninde? Yewe, yagarutse wa mugabo. Oğlum, tamam mı? Genda umujijishe, genda umujijishe, genda umujijishe. Bilmiyorum, ben bulacağım bir şeyler. Ntabwo mbizi. Ben neyle oyalıyorum şu an? Gusa ndamujijishe gute? Umukobwa atangira arikingira nabi. Tinze gutya, Eric baza gufungura, Jean nakaza neza. Mevku Bey, nasılsınız? Eric, bimeze ute? Sağ olun, ben de çok iyiyim. Meze neza nanjye, ariko Miydi acaba? ndibaza Sanima arahari? Sanima arahari? Buyurun. Ari ruguru kabisa, ntihari. Bir hata mı yaptın? Yok. Sanima yakoze amakosa? Oya. Geldim ben. Ni iyindi mpamvu itumye nje kumureba hano. Bekleyeyim, siz bir seslenebilirsiniz. Ndamutegereza hano reka muguhamagarire, nta kibazo. Sanemu! Sanem! Sanemu! Koş kızım koş, bak Can Bey geldi. Jane yaje. Kumbe mavuko araza hano. Hoş geldiniz. Urakaza neza, Jane. Merhaba. Bite? Allah, yine yakıyorsunuz. Wongeye urashyuha cyane. Çok iyi. Ako gakufi ni keza. Ben yardımcı olayım. Ariko Sanema ntabwo ari hano, nkufashe. Sanema cyane. Genda ubwire Sanema ari hano, ari mu nzu, ndabizi. Genda umuzane karakotora. Kumbe Merike yari yabimenye kare, arabakaraburije. Biz burada ayakta Merike, ndumva byaba ari bibi cyane ugumye uhagaze hano. Bir geçin isterseniz. Ntiwigore rwose, usubire indani, ndaza kumutegereza hano. Allah ama Nta kibazo. Öyle diyorsun. Ariko ubwo bivuze, reka ngende, nta kibazo. Umusore baramwishimiraga hano, yarabasetsaga. Tayari umusore ategereza hanze, ndetse arashaka umukobwa amusobanurira. Mwiriwe, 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 mwiriwe. Ndatinze tuba aho ngaho, Mabuka aza kureba sasa Sanemu. Kim o? Ninde? Ben açsana Can Bey. Ni njyewe Mabuku. Shana nagutegereje hasi. He! Umusore yamwihambiyeho. Aşağı bekle beni kapıda. Ntugende. Ben kaçacağım. Tegereza ku muryango, ndagiye kwirukanka. Yajijishiye Mabuku, aramubwira ntagende, agume ku muryango. Sanemu! Sanem! Sanemu! Barakomangira Sanemu. Sanemu kumba agiye gucika. Fungura umuryango, Sanemu! Allah Allah. Mana, mana we! Hafta vermiyor. Ntabwo afungura umuryango, nta nubwo asubiza. Yafunze, yarokinze tayari, afata ishuka tayari. Umukobwa agomba gucika iwabo. Yiyumvisha ko umusore yaje kumusanganira iwabo, reka amucike atanamenya ko mari. Ibi byose ni ingaruka yo kubeshya yakoranye na Emile. Atinze gutya, umukobwa ashaka uburyo cyo ajijisha, ajugunya udukweto hasi, yaracika imuhira. Biraza kugenda gutinda. Sanem! Aba baracyakomangira. Sanemu, Sanemu, kanguka! Wibuke Reyira we yagiye muri Ankara, gasigara iwabo ariko konyine. Tayari gasimbuka gatyo, tayari. Kamanuka gutya. Gacika gatyo, kakera ko mu musore yakavumbuye kare. Ebana, ndacitse. Kakiri hano, kumbe kugira rutya kakubita nyina Jane. Ndafashwe. Ucitse hariya ababa, byiza. Bayağı iyi. Bayaye byiza cyane. Bayağı iyi. Bayaye iyi. İnanılmaz. Byiza cyane. Hadi gidelim. Fata inkweto zawe tugende, sibyo? Nibyo, nzifate tugende, tugende, byiza, bayaye. Dikkat giy istersen. Itonde, zishyiremo inkweto tugende. Şurada, şurada. Reka ducariye, ducariye. Dore imodoka ni hiri. Yani Tayari. ablamla hep ev Njye na murumuna wanjye twajyaga dukunda gucika mu rugo kuriya. Girdi eve pencere. Bagiye baganira. Yego, twagendaga duca nyine mu madirishya kuriya, niko twagendaga ducika, baza hano Çok hareketli bir ku çocuk mazi. yani. Ubwana bwanjye bwari bwuzuyemo ibikorwa byinshi. Aktiftim. Hep ağaçların tepesindeydim ki. Njye nkiri umwana najyaga nurira ibiti nk'ipusi, ndabikeka. Azana baritegereza nyamba, bimeze bite? Biraza kugenda gutera. Bitegereza umusore. Jeanne, kuki wagarutse? Sen sürekli gelip duruyorsunuz. Kuki wagarutse? Sence neden? Uratekereza iki? Ntacyo, ntabwo mbizi. Bilmiyorsun. Ntabwo bizi. Peki sen neden gelip duruyorsun Sanem? Nese Sanemu we, kuki wewe waje? Neden gecenin bir yarısı evime geliyorsun? Kuki waje iwanjye ahasaga mu ma saa 6 z'ijoro? Ya da neden kilometrelerce yol yürüyüp ormanda Ndetse rimwe na rimwe ejo bundi waje kundeba, ugenda kilometero kugira ngo mbone mu biti. beni buluyorsun? Kuki wari waje kundeba? Ya da Cyangwa se neden elimi uzattığında elimi tutup benimle geliyorsun? kuki wafashe ikiganza cyane ukazana nanjye Neden? igihe nagufataga cya gihe? Nko kubera iki? Kuki mu kanya ngufashe nabwo kaza? Ntabwo mbizi. Bilmiyorsun. Ntabwo bizi. O zaman Ndakubwira. bilmiyorsun çünkü bilmene gerek yok. Ntabwo ubizi kubera ko ntabwo ukeneye kubimenya. Kobwa arabyumva neza. Düşünmene gerek yok. Nta nubwo ukeneye kubitekerezaho. Sadece dinlemen gerekiyor. Ukeneye kubyumva byonyine. Neyi? Ibikize? Ruhunu, kalbini. Roho yawe ndetse n'umutima wawe. Onları dinlemen gerekiyor. Ukeneye kugira ngo ubyumve, byumvirize. Ben dinledim. Njyewe nabyumvishe. O yüzden Ndetse niyo mpamvu naje hano. Sanem, buluyorsun. Gel. kuki uri kurira? Niye? Ntabwo ni ukuri ndi kubyumva neza. Kuki uri kurira? Bisobanure neza, byagenze gute? Umukobwa atangira kwibuka. Sen nasıl bu kadar saf kalabildin? Sanem, ubundi ni gute wagumye ukaguma gutyo? Basi arabyibuka, umusore amureba neza. Ntabwo mbizi. Ay, neleş. Mbega ukuntu wahindutse mubi! Arabyibuka amaboko ariko amubwira ati: "Mbega ukuntu wahindutse mubi!" Pis ne çirkin çirkin Mbega ukuntu wafashe ukuntu business ukazangiza! yeri baltalama. Reba ukuntu wangiza business z'ahantu ukora, ukorera ku mpande ebyiri izo arizo zose. Aribuka nanone Mira ari kumubwira ngo: Kendi payını da anlatacağım. Ese uzamubwira uruhare wagize n'ibyo wakoze? Evine girdiğini. Uzamubwira uburyo winjiye mu nzu ye k'umujura kugira ngo wibe amakuru ye? Anlatacağım mı? Uzamubwira ko wanzaniye campaign n'amafoto zose? Uzabimubwira? Bunları da anlatamam. Uzamubwira ibi ngibi? Umukobwa akabyibuka, nibyo biri kumuriza gusa, ntabwo yabibwira umusore. Sanem. Umukobwa yagize gutya ahita ahaguruka. Sanem, Tersi- wikora ibi ngibi. Şan. Jane, hari ikintu utumva. Sanem. Sanem. Bırakın beni. Ndeka ngende. Can Bey, lütfen bırakın. Jane, ndeka ngende, ndakwinginze. Can Bey, lütfen bırakın. Jane, ndakwinginze, ndeka ngende, ndeka ngende tu. Bırakın beni. Ndeka ngende, oya. Abi, Sanem, gel. uri gukora ibiki? Ntabwo mbyumva neza. Gerçekten. Bwira. Ya istemiyorum sizi. Ntabwo nkushaka. Peşimi bırakın. Ndeka njyenyine. Bilmiyorsunuz beni. Nta nubwo nzi. Bunu bilmiyorsunuz. Beni rahat bırakın. Nta nubwo uwo nzi uwo ndiwe, ntabwo uzi uwo ndiwe. Ndeka njyenyine. Sizi istemiyorum diyorum. Narakubwiye, ntabwo nkushaka, jya kure yanjye. Bwira umusore, nubwo waba uri ikiragi uyu munsi noneho wumvisha amaso, nubwo waba utagenda ufite imbagura y'izuba, ukagaragaza ko wumvishe. Sanem bak. Sanem, reba. Bunun şakası yok. Nta bintu byo gukina muri ibi. Ciddi misin? Uri serious? Oyun oynama. Ntunyinishe, sibyo? Ian, umusore nawe biramubabaje, umuntu kukubwira ngo sinkushaka, ntunzi. Sanem. Bak. Son kez Reba, diyorum. ndakubaza rimwe bwa nyuma. İyi düşün. Bitekerezeho neza. Kal dersen kalırım. Nuvuga ngo magume, ndahaguma. Git dersen bir daha hiç Ariko nuvuga ngo ngende, ntabwo uzongera kumbona mu maso habe na gato, biraba aribwo bwa nyuma. Katurore, kobwa aremeza iki? Biragenda gute? Udakunda ntiyabisobanukirwa. Gidin. Genda. Abwiye umusore ngo agende. Biraza kugenda gute? Biragumira gute? Umuntu akunda aramubwiye ngo nanjye nuramukubwiye yuko ndibuze kugenda, ntabwo uzongera kumbona mu maso habe na gato. Umusore yarabyumvishe. Nakubwiye ngo nubwo waba utumva, amaso arumva. Niyo mpamvu umuntu mubi iyo akureba uhita ubibona. Umusore yarabyumvishe, yumva ko kuko umukobwa ari sérieux. Sinzi biragenda gute, nawe biramubabaje, aranamubwiye ngo namushaka. Kobwa asigara hano. Hey. Ah, kobwa asigaye hano, sigara hano, biramurya, aranarira, arahindukira. Bimeze gute? Biragenda gute? Utishyuye ndaburuka kuyikurikira, nicyo kimbabaza. Ndetse irangiriyeho episode ikurikiraho, irangiriyeho. Nimucikwe na episode ikurikiraho. Ni Rukuruzi Magnet Rwogera, we am the future. Ndetse dukomeza n'izindi zose. Subscribe.